Rayon Sport. Isaro Dinyanza. Reka twongere tubasuhuze n'ufite bakunzi ba Rayo Yacu TV aho muri hose twizere ko mumeze neza kandi mukomeza kugenza mugubwa neza. Twizera ko iki gitondo gikomeza kugenda kibabera icy'umugisha. Ati esuraho Rayon Sport inyange isaro ry'Inyanza. Reka dusuhuze abakunzi b'ikipe ya Sport aho muherereye hose, yaba abari mu Rwanda, mu majyepfo, amajyaruguru, iburengerazuba n'iburasirazuba, kongeraho abari mu mujyi wa Kigali. Mwese twizere ko mumeze neza, ariko kandi ntabwo twakwibagirwa abari mu ntara ya gatandatu y'aba diaspora. Namwe twizere ko mukomeza kugenza mugubwa neza. Abantu mukomeza kugenda mutwandikira, by'umwihariko ingabo z'u Rwanda mukomeza kugenda mutwandikira muri Juba. Twizere ko mumeze neza kabisa, twizera ko mukomeza kugenda mugubwa neza. Ariko kandi ntabwo twakwibagirwa uwitwa Kofi guturuka Nairobi, n'abandi mugiye mutandukanye nka Isaac guturuka Irusaka. Mwese twizere ko mumeze neza. Musaza komeza ino sana, twizere ko umeze neza. Kuri uyu munsi tujye kugaruka ku makuru atandukanye, ariko kandi turibanda n'ubundi ku ikipe ya Rayon Sport. Nyuma yuko ministere ndetse na Ferwafa bashyize itangazo hanze yuko ikipe ya Rayon Sport na APR FC bigomba kwitabira umukino wa gishuti ugomba guhuza aya makipe ku itariki 15 z'ukwezi kwa gatandatu. Jean Fidel Uwayezu ngo ntabwo babyumva kimwe. Ekipe y'Ishyorongi ikimara kubyumva yahise itumizaho umutoza bamwita Darko Novak. Uyu nguyu akaba ari bugere mu Rwanda kuri uyu munsi. Ekipe ya Rayon Sport ngira ngo murabizi uwitwa Julien Metti ahamaze iminsi. Ni byinshi tubikomeza kugenda tugaruka kuri aya makipe yombi, dukomeza kugenda tureba ese ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sport bo bimeze gute. Ibyo byose n'ahandi wabisanga atari kuri Rayon Yacu, by'umwihariko kuri wakoze subscribe, ariko ukibuka no gukora kunzogera ngira ngo nkubwire ko n'ahandi hantu uzigera ukura amakuru agezweho, amakuru azibiwe. Amakuru ikipe ya Rayon Sport ni kuri Rayon Yacu. Ariko kandi nk'uko mubizi, nk'uko bisanzwe hano kuri Rayon Yacu duhera ku bitekerezo by'abakunzi bacu bakomeje kugenda batwandikira, by'umwihariko abaca kuri comment, abatwandikira banyuze ku rubuga rwacu rwa WhatsApp. Mwese dukomeza kugenda twakira ibitekerezo byanyu. Ubwo munyandikiye kuri 0788475691, nkomeze kugenda mbafasha kujya muri group ya WhatsApp, ariko kandi munatangeho ibitekerezo nabyo tujye dukomeza kugenda tubisoma. Turahera kuyitwa Ingabire Charlotte, uyu nguyu kabisa akaba muri fan club yitwa Rayo Twifuza. Yakomeje kugenda agira ati, ubwo se abakinnyi batanu bagura 1,060,000, ibyiza bagura aba 30,000, abandi nka 40,000. Naga abakinnyi bose nyine ntago izo 1,300,000 bagarukaga kuri za 1,300,000. Twakomeje kugenda tugarukaho ku munsi w'ejo ikipe ya Rayon Sport avuga ati, tuvuga abakinnyi batanu bibanze bagomba kugurwa muri ikipe ya Rayon Sport, ariko kandi nyine ntago nyine ikipe ya Rayon Sport yafata abakinnyi batanu bose ngo igende bagura amafaranga 1,060,000 na 1,300,000 ni nyinshi. Na 1,300,000 yaba ari menshi, byumvikane ko nyine azagura abakinnyi benshi barenze batanu. Undi yakomeje kugenda avuga ati, erigari yo bose barayikunda ahubwo ntabwo babigaragaza kubera impamvu z'akazi. Muvandimwe guturuka Juba kabisa akomeza kugenda avuga ati, Rayon Sport barayikunda ariko kubera akazi nyine ati bakomeza kugenda batabigaragaza. Uyu nguyu akaba ari umusirikare cyangwa se ari ingabo y'u Rwanda, ikaba ari Juba. Undi kandi yakomeje kugenda avuga ati, kuki mwemeye gukina na APR kandi muzi ko nta bakinnyi dufite? Ese muzi ko bazahora bavuga ko twatsinzwe ku munsi wo gutaha stade ya mbere muri Afrika? Ngo ni kabivuga kabisa, avuga ati ibi bintu ntago ari ibintu byo turakomeza kugira tubigarukaho kabisa. Uwitwa Nitegeka Pierre ati, gusa twarabavumbuye. Aha, uwo ni ko we akomeza kugenda avuga. Undi akomeza kugenda avuga ibyuko bagacinya badakunda Rayo ni ikinyoma cya Jean Fidel. Ukuri nyako, ukuri nyako kukumenya ntibyoroshye. Ubu se ko
abahanuye indege ya Imana batubeshye ngo ni RPF ati tukabyemera nange sinatanga miliyoni zanje narebwa neza n'ubuyobozi meti namukundaga ariko nta ntagashobora guhangana na APR bakwiye kuzana umutoza w'igikoko meti abungiriza meti ngo bakwiye kuzana abatoza b'igikoko meti akabungiriza cyangwa se agatoza abana kuko ari byo yakoraga iwabo mbere yo kujya muri Congo. Saido Saido ni igisaza umuntu agiye kumuzana yaranze Elijah ati ni ikizo cya APR uriya murundi w'amagaju nawe ni umukinnyi mwiza bashaka abakinnyi bafite imbaraga apana abagiye gufata pension niko muvandimwe akomeza kugenda bivuga. Ingabire Charlotte yasavuga ati uvuze ukuri litadi ayimba amagambo aha ngo niko akomeza nayo kugenza abibona. Harerimana Marchi ati nago mutangira amakuru ku gihe avuga ati kabisa ati ubundi saa moya na 18 mwakabaye mwategejejeho amakuru ariko ndizera ko ntago ziragera ndizera ko bikomeze kugenza ubikurikirana. Undi ati ni Dani yaduhe ayare yo hano ikarungi turagukurikiye kabisa twizere ko abantu muri Karungi mumeze neza cyane. Ayubi ati muri Rayon Sport dukeneye abakinnyi hakiri kare ikipe ikazabona n'umwanya wo kwitegura abakinnyi bari hamwe. Undi kandi yitwa Demokrasi Jean Pierre ati Rayon Sport ishobora kuba igiye gutuma twongera guseka ikipe yadutwaye umutima rwose. Witwa Kagaba Tito Timote ati rwose Julien Meti naho yageza Rayon Sport bitonde cyane nguwo akaba ariko Timote abibona. Yakomeje kugenda avuga ati muvunyi turamukunda ati aha ati muvunyi turamuka kandi ati turamuka kandi RGB turayinginze yegere umukunzi wacu agaruke kuko imbaraga zirakenewe cyane. Yavuga ati kabisa RGB nikomore abagabo bongere begere ekipe ati tuyemera ati turayemera komeza uganze sinumvariye twari bamwe ni gute bidakemuka. Uyu nguyu niko akomeza kugenda bivuga. Undi ati majari wazajye muri APR cyangwa polisi zamubujije gukinira ekipe ya Rayon Sport. Abo nabo bakomeje kugenda batanga ibitekerezo byabo. Reka noneho sasa tugaruke tureba amakuru akomeza kugenda avugwa cyane cyane turagaruka ku mukino ukomeje kugenda utavugwaho rumwe. Umukino ugomba kuba kuwa gatandatu umukino uzaho ekipe ya Rayon Sport n'ikipe ya APRS. Wati ngi ekipe y'ikirangirire intego yanjye ni ugutsinda. Kuri uyu wa gatandatu ku itariki 15 z'ukwezi kwa gatandatu hakomeje kugenda havugwa umukino ugomba guhuza ekipe ya Rayon Sport n'ikipe ya APRFC nkuko byakomeje kugenda bigaragara yaba hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga ndetse na ministeri ndetse na Ferwafa bakomeje kugenda avuga ekipe ya Rayon Sport ndetse n'ikipe ya APRFC igomba gutaha stade Amahoro ku itariki 15 z'ukwezi kwa gatandatu 2024. Ku ruhande rw'ikipe ya APRFC n'ikipe ya APRFC kugeza kuri ubu ngubu itaratangira imyitozo ni ikipe yagomba gutangira imyitozo ku itariki 17 z'ukwezi kwa gatandatu. Byumvikana ko ikipe ya APRFC nayo itaratangira imyitozo ni mu gihe ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sport bagombaga gutangira imyitozo ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi. Byumvikana ko nyine hari habukibura igihe kugira ngo ikipe ya Rayon Sport ibe yatangira imyitozo. Kuri ubu ngubu rero uyu mukino waje mbere y'uko aya makipe yombi atangira imyitozo. Icyakomeje kugenda kigarukwa ariko ku mpande zombi n'abakinnyi aya makipe yombi afite. Ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sport itarasinyisha umukinnyi n'umwe nk'uko bikomeza kugenda bigaragara. Ndagaruka ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sport bikomeza kugenda bivugwa yuko Jean Fidèle Uwayezu n'amakuru akomeza kugenda ava akuba ari hafi y'uyu mugabo Jean Fidèle Uwayezu. Amakuru avuga yuko uyu mugabo ibyo uyu mukino atawikozwa. Andi makuru agakomeza kugenda avuga ko ministeri ndetse na Ferwafa bemeye kuba baha aya makipe amafaranga kabisa amafaranga afatika kugira ngo abe yabasha kwitabira uyu mukino. Uyu mukino kwinjira ni 1,000 ndetse bwo muri VIP ni 10,000.
ariko ku ruhande rw'ikipe ya Lyon Sport uwitwa Jean Vidal Uwayezu ngibingibi ngo ntago abyumva kimwe n'irishyiramwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda ndetse na ministeri akomeza kugenda avuga yuko ekipe ye itaritegura ati ryo ntago twakwitebo ntago twakwitabira umukino nta myiteguro na mike dufite n'ikipe ya Lyon Sport kuri ubu ngubu ifite abakinnyi bagera ku 9 bafite amasezerano ni mu gihe kandi ikipe ya Lyon Sport abandi bose basoje amasezerano kugera kuri uyu munota ekipe ya Lyon Sport nta mukinnyi n'umwe yari yagura amakuru akomeza kugenda agera kuri Rayon yacu nuko ikipe ya Lyon Sport nyine yo kugeza kuri ubu ngubu uwitwa Kayiranga Jean Baptiste yamaze kugenda yegera abana bagera kuri 4 ababwira ati mwebwe mushyire umukono ku masezerano n'abana bo mu kicyo cya kabiri yaramaze igihe akoresha test bavuye mu ntara zigiye zitandukanye z'u Rwanda abo ngabo bakomeje kugenda basinyira ikipe ya Lyon Sport byumvikane ko kugeza kuri ubu ngubu ekipe ya Lyon Sport ifite abakinnyi bagera kuri 13 gusa nkuko itangazo rya Ferwafa rikomeza kugenda ribitangaza nuko ikipe yemerewe gukinisha umubare w'abanyamahanga ishaka kandi ahangaha ngo ntago hazitabwa kucyitwa lisansi byumvikane ko ikipe yakinisha umukinnyi wese ishaka byumvikane ko rero ekipe ishobora gufata umukinnyi wese ishaka ikaba yamukinisha nubwo ku ruhande rw'ikipe ya Lyon Sport nyine bakomeza kugenda bavuga yuko rwose igihe cyabo cyo kwitegura kitaragera ndetse ikipe ya Lyon Sport itaratangira kugenda isinyisha abakinnyi uretse abana bari bamaze igihe muri teste ahangaha rero abakunzi b'ikipe ya Lyon Sport niho bahera bakomeza kugenda bavuga ati nta nyuma mvuze kwitabira uyu mukino bati kwitabira uyu mukino ushobora kugenda ukarya byinshi bitewe nuko ikipe yawe itigeze yitegura ati cyiza rero ati ubundi kuki batahisemo ikipe ya Police kandi ariyo kipe iri kwitegura gusohokera u Rwanda ariyo kipe yatangiye kugenda igura mbere y'izindi zose ariko nyine kuvuga ngo ikipe ya Police itabiranga ko bari ukwigiza nkana kubera ko none Siria Stade ira stade ikeneye abafana ngayo nguko rero ibikomeza kugenda bigarukwaho nuko kugeza kuri ubu ngubu ikipe ya Lyon Sport yamaze kugenda binyuze kuri Jean Vidal Uwayezu kugeza kuri ubu ngubu bitegura kwandika yuko batari tayari kuba bakwitabira uyu mukino kubera ko ikipe ya Lyon Sport nta mwitozo ifite n'abakinnyi baracyari mu biruhuko kugeza kuri ubu ngubu bazi ko bagomba gutangira imyitozo ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 7 andi makuru akomeza kugenda atugeraho nuko ikipe ya Mukura Victor Sport nyuma kumenya ikipe ya Sport yegereye kapiteni ikipe ya Vitaro Niyoneze Fred imubwira yuko yakwitonda ikipe ya Sport ikabona amafaranga ubundi ikamusinyisha ikipe ya Mukura Victor Sport ngo yasimubwira ati wakwize mu majyepfo y'u Rwanda n'ubundi ikipe nariyo mu majyepfo y'u Rwanda ubundi tukakwihera amafaranga amakuru akomeza kugenda agera kuri Rayon yacu nuko uyu Fred Niyonteze ari mu biganiro n'ikipe ya Mukura Victor Sport kugira ngo abe yakomeza kugenda ayisinyira ekipe ya Perse nyuma kumenya yuko nagiye gukina n'ikipe ya Lyon Sport umukino kuri uyu munsi arasesekara umunyazambia wakinaga mu ikipe ya Zesco uyu nguyu akaba yitwa Abraham bari we rutahizamu wa mbere ikipe igiye gusinyisha byumvikane ko nyine ikomeje kugenda yitegura ivuga iti byanze bikunze uyu mukino tugomba gukina n'ikipe ya Lyon Sport tugomba kuwutsinda abari umukino w'amateka abari umukino w'amateka aho utazava mu mitwe y'abakunzi b'ikipe y'amakipe yombi kubera ko nyine abari ugutaha stade byumvikane ko ni stade nyine y'icyitegererezo ahangaha rero ntago bijya biva mu mateka usanga nyine bafana akomeza kugenda bajya impaka bavuga ati ariko kirya gihe twarabatsinze ari niyo mpamvu abakunzi b'ikipe ya Lyon Sport bakomeza kugenda bavuga ati rwose Jean Fidel keka niba hari ukwitegura guhagije cyangwa se niba wenda ministeri na Ferwafa baba bashyizemo agatubutse karenze wenda gashobora gufasha ikipe ya Lyon Sport mu gukomeza kwiyubaka atari ku wundi nta kintu gihambaye bakabaye bashyizemo ntabwo twakabaye twitabira uyu mukino ayo ni amakuru rero akomeza kugenda agera kuri Rayon yacu mu masaha ari imbere turakomeza kugenda no tugaruka ku matransferi akomeza kugenda avugwa mu ikipe ya Lyon Sport dore ko ikipe ya Lyon Sport guhera kuri uyu wa kabiri biravuga ikipe ya Lyon Sport ishobora kugenda gutangira kugenda itangaza reka tubashimire tubabwire ngo amakuru y'ikipe ya Lyon Sport kuri Rayon yacu nakagaruka mwakoze kudukurikirana ibire mu birere